Menya amateka ya Sugar Mummy wa mbere witwaga Nyirarunyonga. Nyiranyonga yari muntu ki? Yari umugore w'umusingakazi w'igishegabo wari utuye ku Rugarika rwa Kigese na Mbirizi. Aha ni muri Rukoma, ahahoze hitwa Igitarama, mu Ntara y'Amajyepfo. Ubu ni mu Karere ka Kamonyi, nko mu byo ku ngoma ya Yuhi Gahindiro, ahasaga mu mwaka w'1700. Mu bigaragara, Nyirarunyonga nk'uko bamwe bamwitaga yamenyekanye ari umupfakazi, ariko afite abakwe n'abakazana. Nyirarunyonga ntabwo yaburaga igisubizo ku kibazo cyose yabazwaga. Nyirarunyonga bigaragara ko yari asobanutse kurusha abandi bagore bo mu gihe cye. Urugero, ubwo abahigi bari babyukije imbogo ikigese mu nkuka ya Nyabarongo, igeze mu Kadasaya ka Ngoma, abagore baje kuyireba batangarira ukuntu ari imboga, ari inyamaswa nini, banatangira kugira impungenge z'abagabo babo bari bayikurikiye. Ariko Nyirarunyonga we yaratandukanye n'ibyo abo bagore babona ku mbogo, ahubwo we yibazaga icyo ari burishe inyama. We ntiyabonaga imbogo, ahubwo yabonaga inyama, kubera ko iyo mbogo yari ikurikiwe n'abagabo kandi abemera. Niko kubwira abo bagore ati: "Nimugende mwanike amasaka, musye, mubone icyo muri burishe inyama." Ati: "Burya mubana n'abagabo mutabazi, agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga." Aho niho haturutse wa mugani ngo agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga. Nyuma ihembe ryaravuze ryo kubika ishyamba, bisobanura ko ya mbogo bari bamaze kuyica. Mbahaye ikaze, njye mugiye kubona na Emmanuel wihanganye. Mwibutsa gukanda subscribe niba uri mushyashya hano, ugakanda like kuri iyi video, kandi ugasharinga n'iyi video, uraba udufashije cyane. Bityo uno muryango mugari wa M Media TV ukomeze kwaguka. Mboneho no gushimira abamaze gukanda subscribe. Tumwe mu dutendo twa Nyirarunyonga bituma yitwa Sugar Mummy wa mbere wabayeho ni ukuntu ngo yakundaga gusambana n'abahungu bakiri bato. Iyo kintu abagore bagenzi be baje kumwegera bamunegura impamvu asambana n'abana abyaye, nawe abasubiza agira ati: "Nta mupfakazi ugaye imboro." Ubundi nanone Nyirarunyonga yaje kwadukana ingeso yo gusambana n'abakwe be. Aha naho abagore bagenzi be baje kumubaza impamvu ashaka gusenyera abakobwa be, nk'umuntu utaraburaga igisubizo yahise abasubiza ko ibyo akora n'abakwe batari gusambana, ati: "Burya mbabatina." Umunsi umwe umushumba yaje kumuragirira igisigati. Nyirarunyonga amubonye afata inkoni ye, agenda ajya gukubita wa mushumba, dore ko yari igishegabo azi no kurwana. Wa mushumba abonye uburakari azanye, yahise yibuka ibyo Nyirarunyonga akunda, niko kwiryamisha agaramye, inkoresho yayitunga hejuru, dore ko nta pataro zabagaho, kwari gukuraho agahu gusa. Nyirarunyonga abonye ya nkoresho ukuntu ishinze ireba hejuru, uburakari bwahise bushira, hanyuma aracururuka arivugisha ati: "Bamwe basakuriza n'iyi nayo nitoraguriye, hari urubanza rwayo." Ubwo yaragiye abeyura impuzu ye, arayiyorosa, aryama hejuru ya ya nkoresho yitoraguriye, uburakari bwe bushiriraho. Mu bantu Nyirarunyonga yemeraga ni babiri gusa, ngo ni uwamwogoshaga n'uwamurongoraga. Naho ibindi nko gukama inka, kumwengera ibitoki, kumusanira urugo, ibyo nta gaciro yabihaga. Yemeraga ko nawe bibaye ngombwa yabyikorera, ariko iyo mirimo yavuzwe haruguru abayikoraga yabakuriraga ingofero. Ngo Nyirarunyonga nta tumwe mu dutendo twe. Gendeye Emmanuel wihanganye mwabanye muri iki kiganiro. Hasta la vista, naho muri video zikurikira.